wasangaga kanaka ambwira ati ese uri kwiteza kara gatipe mana uri umutipe mugaye kuriya ubu kuko ubona no kugitanda rukuntu bizagenda rikuva ati ure urabona uri umutipe kuriya nakubasha ati ura na mugaye pe nahandi n'izindi ngingo nahandi something kandi kubwira umugore iyo ngingo atangira kuduka atari ariyo mpamvu usanga wa mukobwa of course araza nka mu kintu kitwa nkamushira ku kintu kitwa mu nyanja muri comfort zone muri comfort zone professor mubona hano uko nyine ubona nambare nka rwego ni nako ubere urukundo ruryoshye you see niko umwana kenya ka rufiringa ibiro bikiyongera nibikorwa umwana akagira ga feelinga umwana akagira kabura ibitotse kubera professor kumana we mana agashima ala kwatsinuga ya ari damon planems yarahagurutse gutya mu kiganza arasohoza namaze mr tunarakaraba umeze numva ya parfait ntagirashira damon planem Even we gentle no mungu the son of Africa busy bag kin ego golden coin ubwawehitanyita kazi kesi rekanise rekumeze neza wari kudukurikira hirya no hino mu Rwanda mu Africa hanze ya Africa ubwo ni ku isose muri rusange urukurikira yawe TV buri munsi ikiganiro dushyizeho ukabuwa mbere ndakwibutsa gukora subscribe ni inkunga ikomeye kandi nawe byaba byiza uyukoze kugira ngo uje ubona show dutakazaho buri munsi kanukanya jameze neza ndize ko na umeze neza ariko bimwe mu bituma mera neza nyine ni gihe nakiriye you know imbere yanjye mpabona umuntu mbarumva nishimye you know mu personality yanjye nge nkunda abantu my friend se rero ubwo mbona umuntu nk'uyu nguyu abari ishema ryanjye guess who yitwa professor why umwite professor Yusuf n'undi bose kutubwiraho tugaye kaze kuri yawe TV murakoze cyane ndabishimiye ewana fresh san nakunze utuntu twuturi neti wambaye tumeze mu makarita arje boro tuyita chongo niko kwikwaye batuyita sinzi niba urabona amakarita zino karita twakinaga hari utumenye twaga turiho ikaro amakaro amakaro si bona kwemeza ikinwe ara design inzu kono ya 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 burya nanjye ndobona ukunda utuntu nyine twihariye utuntu two tu design ukuntu nyine niki narimere ku marinete amarinete cyo ahisimu yo ni byoro tubwire byo kukunda ibintu byihariye ya akeshi mu buzima bwanjye ubundi nkunda linete abantu bazi professor neza bamuzi yo gukunda kwambara neza gukunda cyane cyane linete ya hanyuma ikindi kuyahitamo gutya nyine ukunakoze ukuna design inze n'iki ibintu byatumye nyine mvuga ati linete ntabwo narica gutya ntari guze that's impressive very good hanyuma nabivuze ku marinete aho kandi kari mu mutwe ni kimigozi ni imirunga niko babye kaka bora ubwo nashatse duhera ku cyangwe turebe tumanze tuduhe ndibuze no kuza kuku mu introduce neza kuduhere ku cyangwa abantu barimo barakubona utuntu nuduke kano kaboro muri kubona hano ni kamwe mutuntu twambarwa n'abasilamu akeshi iyo umusilamu yambaye ikiremba akunda kugashyiraho donc ni umuco w'abasilamu ubukiremba ni iki okay ikiremba ni igitambaro abasilamu bakunda kwambara hejuru y'ikanzu ye cyane ku mutwe noneho kano nakaza kaje gufata cya kiremba kugira ngo n'umuyaga wahuha cya kiremba ni gipfe kuhita kiguruka yego ehe kakaza rero ari nk'agatako n'ibintu nk'ibyo so kuri abari n'avuga ati reka ngashyireho kugira ngo nyine hagire ya look yindi yihariye nk'ubu ngakuyeho urugero nk'ubu urabona ko ngakuyeho yego ariko mfite look isanzwe yes aho nandukaniye na jihad si byo se cause ni umwe mu bantu navuga ko ukunda kwambara durag cyane bakita durag noneho iyo nshizeho kano kantu witwa professor why uri kubona ko look ise
itandukana cyane. Of course, yeah. No ngo akantu kose ubona afite hari wundi buryo kwa. Iyo ni uniqueness ya. Urakoze cyane. That's impressive. Ubwo bari byiza kujyana n'abantu bagende basobanukirwa. Wambaye chain nziza. Merci beaucoup. Eh chain ni sawa kabisa wambaye neza muri rusange. Nicyo nashaka kuvuga muri gihe cyose nahereye. Wambaye rings nziza, impeta nziza. Yeah, umuntu turi kumwe namaze kumuvugaye kwa Professor Y ari buze kugenda twibwiraho muri rusange. But before you kongira ndashamaze nk'introduce kugira ngo atagira n'umuntu woroshye dufite kugira mubone cyase nkubone nange urabise ko byangoye n'umuntu iratinye kamera eh urumva ukukije popirani tufite reka mbyita ubusanzwe ufite n'uburyo utinya kamera by the way ni ibintu byangoye kumugira ariko ndagushimiye first of all kwa nyemere ko tugirana ikiganiro yeah merci beaucoup nange ni ibintu nishimiye sana byanyeretse ko hari akandi gaciro muha abanyarwanda hari akandi gaciro mubona muri professor ndetse n'abadukurikira muri rusange asante sana uyu mugabo rero mushobora kumubona gutyo mukagira ngo cyo nungure buze kujya bijyamo gake gake cyo kugenda tuganira ariko uyu mugabo ni umu manager yabaye manager ndabyibuka imyaka ishize manager w'abahanzi yabaye n'umuhanzi hari ndiri ari buze kujya kwitubwiraho aba numu fashionist utagira ngo gutya ari kwambara impamvu mu mubaza nuko nzi ko ari mukuru wanjye mu bijyanye n'imyambarire urumva ari uburyanye inspiramo mu bijyanye n'imyambarire ibyo yambara ababizi niyo mpamvu mubaza si nkunda kwaza abantu ngo kucyambaye ibi ariko mbibaza umuntu mbona gafite n'ushize guko yanabisobanura by the way so yuko professor Wayi rero ariko ibyo nibihagije turashaka tumenye ninde dufite professor Wayi ninde ni muntu ki urakoze cyane Professor Y ndo musore ndo munyarwanda of course ndi umujene of course sindubaka ariko ndi muri zo process kuri gushakisha iki bya byose bisabwa kugira ngo ugere muri kuri iyo ntambwe uko bigoye ndagwa byoroshye umuzima usanzwe nk'abankura akazi k'itangazamakuru cyane niko kazi benshi banziho hanyuma nk'abandi umwe mu bajene bafite ubumuga of course hanyuma hari ibindi wagarutseho mu fashionist sometimes mbikoraho burya ikintu cyo kunyonga imashini njagerageza icyarahani hari ya kabisa ewan anyonga I remember some years back warabikoraga nawe ucagora kubikora bifite biro na fashion urakoze cyane yego nibyo bijyanye no kumanaginga abahanzi n'utwe ngutwe rwose uyu munsi ndi mu cyane ndimo mu bijyanye n'itangazamakuru cyane mujyanye n'itangazamakuru cyane alright so ibyo ngibyo uvuze ubaye nk'uca hejuru n'ibyo turivuze kujyamo kugira ngo abantu bashe kubimenya neza reka mpite mpera kuri icyo cyarahani na fashion abantu baribaza se mvuze kuri umu fashionist ubuze ni cyarahani kidoda imyenda ibitenge je ibiki nibiki wari umu designer w'imyenda yego yego nari umu designer w'imyenda nkore abantu twabanye cyane koze giye ubundi abantu banze cyane mu karere ka Huye yego nubwo uyu munsi atariho sigaye ndi ariko navuga ko byinshi mu byo nkora niho nabitangiriye yego kudoda rero ni ibintu nakuze mbona mu rugo mama wanjye ibyo akora kwa kurangiza ishuri nta kazi urabura n'iki ati why not ntaba ndi gusupportinga kwa kundi rugenda wigira ku byawe bakwerekera ngenda rero menya utuntu menya kuba nafata ipantalon nkayiteranya nkayidoda nkaba nafata umwenda nkawuhindura design nawe ndarunaka n'ibindi nk'ibyo ku buryo byagezaho natangiye kugenda nisobanukirwa nimenya menya uko donc bitewe ngiye nuko meze n'ubumuga mfite niyihe style ya mfitinga bituma rero n'abambona bakunda uko nambara bituma bagenda bangana harimo n'abandi bagendaga bifuza ko nabaha ide y'uburyo bashobora kuba bakwambara kugira ngo burushe kuba bagaragara neza mu bantu muri rusange so ubwo byaterwaga nanjye uko nabaga ni donc nikoze nuko ngaragara muri rusange yego ya mpita mbona rero ni ikintu cyiza maybe mu myaka yindi irimbe shobora kuba nashyiramo ubusirikare kugira ngo at least ndebe ko byamfasha bikaba byanafasha n'abandi muri rusange yego reka mpite nanahera aho ngaho urakomoje ku kintu kijyanye no kufita ubumuga kuri mama wawe uvuga ibutare na hehe undi professor yavukiye hehe ryari niba ntacyo bitwaye wavukiye hehe ryari ese ufite ababyeyi bombi nabyo abari byiza kugira ngo babimenye yego urakoze cyane professor navukiye i Burundi icyo gihe muye ntara
ahitwa ingozi ngozi abantu yimbi ngozi ndabasuze sana shout out to them yakoze fite na family ari ingozi okay hanyuma nyuma yuko tuvuye mu bibazo bwo ndavuga bitewe n'amateka urwanda rwagiye runyuramo tuza rero kuza mu Rwanda hanyuma ariko twahise tuba ibutari hariya nibwo rero ubuzima bwose bwa professor n'umuryango wanjye papa na mama donc bwese bwifondera hariya ibutare bariho nigira primaire secondaire kaminuza byose hariya ibutare mpaka naje kwisanga uyu munsi ndi nahangaha ndi muri Kigali ndi gukora ibyo ndi gukora uyu munsi turacyari ku buzima bwawe muri rusange nari mvuze wavuze ko ni umujene ufite ubumuga niko wavutse munashaka kwibaza niko wavutse byakubayeho give me the story ubumuga bwanjye wenda kubantu bari kutureba batari kubasha kubona kano kanya ufite ubumuga bw'ingingo mugaye akaguru k'iwomoso ni ubumuga navukanye ni ubumuga navuga ko sinzi uburyo kina budefinisa kugira ngo umuntu kudukurikirana yumve nyine ubwo buribwe cause kugira ubumuga ntago ari ikintu nyine umuntu aba yishimiye ko aba yaba afite ni ikintu gisaba wa mutima wo kwihangana wo kwikaruma bite na kwa kundi tugenda dukura abantu baduheza dore ko abantu bafite ubumuga hari ukuntu duhezwa hari ukuntu abantu bafite ubumuga usanga nyine tudafatwa nk'abandi badafite ubwo bumuga hari uburyo ki rero twagiye dusa nk'aho dufayitinga cyangwa se dusa nk'aho dushaka kwihaka agaciro ubwo binyuze mu babyeyi bacu nshimira Imana ko wenda ababyeyi banjye batigeze bantererana nk'uko abandi bana bafite ubumuga bagenda babatererana bakabahisha mu ngo iyo haje abashyitsi ati kuba dufite n'umwana ufite ubumuga ntabwo biri bugaragare neza imbere y'abashyitsi kigende kijye mu cyumba biri ubu dore ko kera wasangaga nyine abantu babihuzaga n'imigenzo y'ipagani bakavuga ati wenda uyu nguyu hari indi myuka wenda no muryango kugira ngo utere imbere wenda byabanze kunyura muri uno mwana n'ibindi nk'ibyo ibyo byigeze bikubaho kuri jyewe navuga ko wenda nagize amahirwe mu rugo turabasilamu mu rugo ntago bigeze rero bajya muri uwo mujyo ahubwo bo bumvaga ko ari kadari cyangwa se ari igeno nyagasani yabahaye bituma bankunda koze mu rugo nijye mfura yabo baransapotinga bampa buri kimwe cyose nari nkeneye mu buzima bagerageza kumbuza mu bushobozi buke bwari buhari icyo gihe mpaka uyu munsi ubona ndi Yusuf ndi professor nza kuri kamera gutya tukajyana ikiganiro kiryoshye koze ntekereza ko hari umubyeyi ukundi bakano kanya nawe ufite umwana ufite ubumuga avuga ati wawe ni umutipe uko asa neza gusa neza gutya ntago ari ibintu byaje gutyo gusa byaraharaniwe turikunda nubwo dufite ubumuga twihaka agaciro turambara tukaberwa uyu munsi twavuga ijambo imbere ya kamera gutya abantu nyine bakavuga ati wawe ni umuntu afite ubwenge koze hari uvuga ivuga ati disability is not an ability ayo mpamvu wasangaga rero nari umuntu wakundaga kugerageza utuntu tujye dutandukanye twagiye tubigarukaho nkajya muri fashion nkanyonga imashini mu by'ukuri iyo mashini nyonyongesha akaguru kamwe ntago ari amaguru kuko akaguru kamwe gufite ikibazo ukundi kuguru rero nta kibazo ko gufite urumva hari imbaraga rero ko kuguru kudafite ikibazo hari imbaraga zirimo zitari muri ariko nkicara hasi niba ari ishati nkayikora neza kuri kwa kuguru kumwe niba ari ipantaro nkayikora neza nkavuga ati singiye kuba mu bantu bazicara hariya ngo ntacyo nshoboye ahubwo nzagenda hariya ubumuga nibushaka buziyongere gute ariko ndi gufayitingira bwa buzima bwanjye bw'ejo hazaza ntarinze kugura ababyeyi ntarinze kugura inshuti n'abavandimwe ngo murabona donc hari abantu nyine bitwaza ubumuga bafite kugira ngo nyine babone ubufasha kwa ariko buryo umuntu azagufashe nawe hari icyo wifashije muri rusange so ubumuga bwanjye rero ni uko bwagiye buza yego wavuze ku kintu kijyanye na famiye uvuga kuri imfura bivuze ko ufite n'abandi bavandimwe yego uvuka mu muryango w'abana banga ukaba wakangaye wavuze kuri imfura of course yego mvuka mu muryango w'abana batanu abahungu bane n'umukobwa uyu umwe ahari turamusuhuje kabisa hanyuma se muri anakibaza se muri famiye ni wowe wenyine wavukanye ubumuga muri famiye ni jye wavukanye ubumuga
usibye ko hari umuherezi wacu nawe usa nkaho ufite ubumuga ukuntu ariko sinabwita ko ari ubumuga ni twa navuga ko ari nk'uburwayi buvurwa bukaba bwakira yego ariko ubundi umuntu avuga ko afite ubumuga ariko ari uko afite cya kintu kitazahava gikize donc ubumuga ntago bujya gukira ubwo ibindi abari nk'uburwayi tubyite nk'uburwayi biraho yego baramufurikirana se cyangwa baracyafightinga ku muvuzi donc aracyari umwana mutoya hari kizo cyuko mu myaka iri imbere gato ashobora kuba nta kibazo kindi yabafite nawe ni icyo kukuguru aya na maboko hari ukuntu ubona nyine atari atameze neza ariko aracyari gukurikiranwa umuntu yumva ibintu nk'ibyo ngibyo mu muryango wenda numva wenda nubwo washobora kuvuzwa ariko murasa nkaho nawe ukavuka muri uwo muryango se umuntu akibaza se bifite bihure n'umuryango muvukamo harimo abantu bafite ubumuga ku buryo umuntu ashobora kuvuga ko wenda byabarereta by'umuryango kwa yego oya ku ruhande rwa papa no ku ruhande rwa mama ubwo ndavuga ku miryango yabo bombi nta muntu urimo ufite ubumuga navuga ko muri iyo miryango yombi nijye wabayeho uwa mbere wagize ubumuga byose binatuma rero iyo miryango yombi nankunda cyane cyane ku buryo niyo wenda nka mama wenda ari nka afite nyine wo nakwita sogokuru wanjye yamuhamagaye umwana mu bana be bambere abanza kubaza abaza kumbaza abaza Yusufu Yusufu professor bimeze bite aho ngaho wagwane wagwanja mubona komisa rwa hariko nyine banyeretse ya love rwa rukundo ya bishe kuvuga ngo nyine ni jewe wabaye wa mbere hagati iyo miryango yombi kwa okay ntabwo but that's good that's yeah. N'ubuzima nyine hanyuma ubwo ngewe ndimo ndashaka tugende gake gake kugira ngo tugere kuri uyu munsi muri rusange uravutse usanze ufite ubumuga ari nawe wenyine birumvikana wabitangiye bivuga neza ko kugira ubumuga ntabwo ari ikintu cyoroshye biranumvikana kuri buri umwe ariko ntibyize bikubera limiti yo gushaka kugera ku nzozi zawe mu bintu waciyemo bivuzeho waranadozi kurusha icyarahani igitekerezo cyaje gite kuko urumva of course bikoreshwa amaguru yombi bisaba imbaraga nyinshi wabitekereje ute ku buryo wakura mu mwuga w'ubudozi kugira ngo mbijyemo ahanini byaturutse muri kwa kurwanya ubushomeri nkirangiza secondaire naje kwisanga nta kintu mfite ako kanya cyo kwita nakora cyo kwita nkora yego bitewe n'ubumuga nari mfite cyangwa se mfite natekerezaga ikintu nakora kitari bunsaba imbaraga nyinshi nkabona ako kanya nta choice yindi mfite itari kujya mu butayeri dore ko na mama wanjye kuko nabivuze mama wanjye nibyo yakoraga yego so mama nawe agakunda ko namubaga hafi kugira ngo ajye abasha kuntu umutuntu kuko ati jya kunzanira urudodo jya kunzanira papeline n'udukoresha abatayeri bakoresha hanyuma rero uko kujya nk'umutuntu anyigisha kujya mufasha gutera ibipesi ku mashati dore ko hari igihe nyine ajya abona ibiraka byo kududira abanyeshuri ibigo ati fata n'amashati ubatera ibipesu ngenda nyine mumenya kamwe kamwe gutyo agenda anyerekera uko nateranya amashati wakajya akata njye nkagira nkayaterateranya kugira ngo nyine akazi kihute so nza kwisanga rero hari ukuntu ndi kugenda mbimenya ndavuga ati noneho reka niyamine njye nkora ibyanjye nkajya wenda ku isoko nkagura wenda nk'umwenda munini nkagura batampenze batazi ibanga ryanjye ko ngiye kuhita nkushyira kuri sayizi so uko rero nagendaga mbikora bagenzi banjye tungana bagenda bangira icyizere ati ewana ufite agashati wa ntuzigura doda wa nzakazane ati akakazana nkakadoda uyu munsi nabona kaguyemo neza ejo akagenda akabwira abandi ati profesa uya nta nubwo nahinda kandi adoda neza mushyire imyenda badodere so bigenda biza gutyo nza kwisanga rero ngize abantu bangana benshi ndodera icyo gihe byahise binatuma hari n'amahoteli agiye atandukanye yagendaga mpa ibiraka byo kuba nadodera abakozi ba mayunifomu nkayazana nyine tugenda tugira umwuga wanjye ugenda ukura gutyo atelier ya home nayo igenda itera imbere kuko nibuka ko hari n'umushuti wanjye nari mfite witwa Joseph utuye muri Australia yagize gutyo icyo gihe yaje no kumpa
ikiraka cyo kudodera abari bagiye kumwambarira mu bukwe yari afite abahungu n'abakobwa cyo gihe nibwo bwa mbere nari mfashe ku madorari nyine mvuga ati wow iyo byaruzwa birashoboka yeah cyo gihe ntanga nakazi ntangaje abakozi baza muri atelier ya mer urumva mer nawe yari abirimo kugira ngo ibintu byihute tuwadodera neza ya neza ikindi kintu nishimiye n'ukuntu yanyizeye tuganira kuri design zaba nziza kuri abo bageni bibe tubijyamo arabikunda kunda ide nari ndi kumuha nawe nyaranshiringa iziwe hanyuma nza kwisanga nanjye umwenda nadodeye aho ngo muri atelier y'Ubutare wagize Australia abantu bari kuwambara babere wabuti wow bro next time ewa ni wowe you see yeah yeah bituma nyine na mera rushaho kuba proud yanjye kurushaho cause ari byo nguma mbwira ababyeti mujye mwizera kubana bafite nubwo bumuga cause hari ibyo babashoboye imwe mu bo mudatekereza ko bawe bashobora kuba abana bishobora cause ndibuka ko mbitangira mera ni umuntu nyine utarashimishwe gakwa mbikora ati subwo nubwo turi kumwe washatse ibindi nge sishaka kuzakora nyine uri professional mu bintu by'icera yani urateko semere ntubona ku isi ari niki niki zanjuga zacu ati dore twakubitiye byanze niki niki gusa nyine gake gake uko yabona income genda yiyongera akabona nyine ibintu kugenda bizamuka niki niki arusha kugenda nawe aba proud cyane ya still no know your moss uvuze kuri mail ati yatangiye kuzana ikizera abonye nshobora gukoresha cyarahandi nkanyonga imashini tugakora n'ibintu nk'ibyo nubwo tukore twabaye nkaho tubivugaho gato ku muryango gukunda ariko mu mboni zawe wabonye umuryango muri rusange mu buryo bwagutse ubyakira cyangwa warabyakiriye gute gusanga ufite umwana ufite ubumuga mu byukuri uko nageragezaga uko nabibonaga dore ko wenda nagiraga n'amahirwe yo kujya suri iyo miryango afite imiryango ituye i Burundi Tanzania hariya mu mavakansi mera yajyaga tu atujyanayo mu by'ukuri naje gusanga bafite ya mind ya mentality idaciriritse yo gufata umuntu ufite ubumuga nkaho nyine ari umuntu uri aho ngaho still nyine n'akana gatoya wasanga ahubwo banki yaringa bampa ya care donc navuga kuti bantetesha donc nari meze nk'umuntu batashoboraga kuba batuma amazi kuri robinet igenda mvomera amazi ahubwo ugasanga ahubwo nijye ugira ngo nyine mbi proving wrong ko ibyo bintu byo bishoboye nicyo nengiye kubaza nti byagutiraga complex kubona ari mimo babona ko urumva umuntu ari ibintu bibiri asho ko kurinda imirimo ko akagutonesha asho no kurinda imirimo kubera ko abona utayishoboye so ubu ngubu umuntu abwiye ati wijye hariya aba arimo confusion none nk'umuntu ufite ubumuga ngira ngo ni n'ikintu wenda abantu bazi umuntu ufite ubumuga bamwe muri bo n'ubwo ngubu wenda dushimana leta y'u Rwanda ko igihe ndibafasha guhindura imyumvire nabo ubwabo bumvaga ko umuntu kuba avukanye ubumuga bivuze ko avukanye ubusembwa reka mbyite gutyo bushobo nyine ya inability twanga umva ko ari ibyo adashoboye wowe iyo wabonaga umuryango uri kugutonesha gutyo nawe professor wabonaga ari kugukunda cyangwa yahise gukomoza kuri kwa kuguru gufite ikibazo bata abantu nuko mfite ikibazo cy'ubumuga urakoze cyane n'ubundi ako kantu ntabwo kaburaga karazagamo ariyo mpamvu nanjye nahitaga nkoresha effort yanjye nkore effort ku kintu wenda runaka kugira ngo nyine cause uzarebe ushobora kuba ukiyaringo cyangwa se ufatwa mu buryo bwihariye ugasanga nyine hari ukuntu nawe ubwawe yego ni byiza ugasanga ari ukuntu nawe ubwawe bitari kukugira nyine utari kubifilinga nk'uko akabaye ubifilinga you see ndavuga nti reka bino bintu noneho yewe babibone mu buryo bundi butandukanye bafate nk'uko aba bana ari kubafata niba ahubwo wakoze amakosa nanjye nayakoze nyine nanjye bankubite yego bankubite nanjye feeling iyo nkuna ariko ntiwangire umugoya tutamukubita ugasanga noneho turamumugaje noneho bya burundu ese nyine nkagira uti nanjye bankubite ati twagiye kuzerera kuki se mu kubisera we nanjye bankubite ese so ibyo bintu rero bigatuma nabo rero barushaho kugenda babyumva donc hari imyumvire runaka nange nabafashaga kugira ngo bagende bagire wumve ko nyine nabasha kujya gutashya nabasha kugira iki washa kurira n'igiti yego kuvoma yego kunyonga icyarahane cyane dore ko ngeze amani no mu rugo najyaga ajya kuragira
nkajya kuragira inka kubitaka kashori shori ibyo byo ntabwo nabishobora imamba ikubwiye nuko yimuriyana iri kuva haragira ihene ku buryo igihe cyageze papa ahitamo kugurisha ihene kugira ngo nyine yongere umubare w'inka yari afite yego arambwira ati ihene zose mfite reka nguhe kado ampa ihene yabyaraga abana batatu nta zina mwahitaga irahari yitwa simbyibuka ntabwo iryihene nk'iyo ngiyo ntiyabura izina ntabwo yaburaga izina abagira za mutamu za musheruza urakoze cyane ihene nziza byaga abana batatu ari guhereza ewa nayo wagira ngo yari inzi koze iyo navuga ku ishuri haraharu nyine nayizirikaga ewa nkagenda ukabona nyine yambu n'ukabona nyine ubuza amahoro n'iki n'iki ariko nayifata nayita hano nyine ukabona yatuje bimeze neza cyane ariko nyuma nyine ndaje kurangira abayinyobye sinamenye n'ukuntu yanagiye urumva turakurikirana gusa wakekwaga babataye muri yombi nyuma yaho baje nyine kubyemera urumva nyuma yo kubakira muri ndabyemeye baje kubyemera ariko agahene karagiye gusa urumva icyo kintu barayihekenyeze barayiriye barabyemeye bavuga ko iriheze baraye nyine bagiye kuyirya nyine bajya kuyotsa mu burushete icyo gihe byatuma uwanga inyama urumva so icyo gihe nyine n'ubuzima njya nibuka rero ufite n'amafoto nkasanga nyine wawe nyine hari ubuzima nanjye ubwanjye nishuraga nkumva nanjye ndabukunze nyine ni byiza urumva ikintu bagukomfortinga niyo mpano yari nziza muri icyo gihe nabyo abana batatu ni ikintu kidasanzwe aba ari ibintu bidasanzwe urumva iyo yari kuba afite ubushobozi bwo kumpa imodoka yari kuyima shimira cyane father shimira cyane mam nyine n'ababyeyi tu baracyariho alhamdulillah baracyariho tumeze tashimye imana ayi imana ishimwe ubwo ndari bitumye nyine icyo nembikurijeho nari urumva nyine ari uburyo umuntu komforting ukabona bidasanzwe njya kubitiraho kumva ko ufite ikibazo bikaba byagira imyumvire nk'iyo ngiyo wenda wundi habanye n'uko wabitekerezaho cyangwa se n'uko wabitekereza ngira ngo kubivuga ntabwo byaba ari ikibazo tuvuze ko ubungubu wenda abantu batimbere mu myumvire umuntu waba ufite ubumuga mu myaka yashize yose ukuntu yafatwaga aturuze no kubigeraho mu buryo noneho nawe uri mu bantu uyu munsi bari gufasha abantu bafite ubumuga kugira access kuri serivisi zimwe na zimwe ku buryo buri efficient so tuvuze kubigarukaho wowe nka professor muri icyo gihe muri ubwo buzima tukiri aho ngaho ubwo turacyari kureba ku buzima bwawe unamenyera ubwo bumuga uhura n'abantu waka serivisi bikanga wowe ubwawe nubwo wafayitingaga ukavuga ati nanjye umunkubite uri kwaba anti cyangwa se uri ahandi hantu wowe wiyumva gute icyo gihe intambara arwanaga mu mutima zabaga zimeze izi watekerezaga iki si nkubi cya gihe cyageragaho hakagiraho ikintu cyo gusa nk'umuntu yiheza kwigunga kwa ugasanga bitewe n'ubumuga nyine ufite ugasanga ugize ikintu cyo kumva ko wiyanze ukumva donc reka nguhe urugero hari ukuntu twaguriragwaga imyenda yego none ugasanga abandi imyenda nyine yaba fitinze none ugasanga wowe bitewe n'ubumuga ufite biri busabe ko hari ukundi kuntu bigenda ugasanga ipantaro nambaye akaguru kakandi kamugaye k'ibumoso bisabye ko nyizinga uri kumva nzinze kakaguru katareshya n'akandi si yo kugira ngo itagenda nyine ikubura ariko nakwiriye nkabona ntago mberewe ntago mberewe hafi kubera iki isi mwana kubera iki wahisemo ugiye kugira ubumuga isi kubera iki nyine kubera iki kuko ndibuka ko n'ikintu nari nakirinzeho gatoya cyanatumye fukasinga cyane no ku bintu byo kudoda naguze rimwe umwenda nkujyana ku mutayeri hanyuma arandodera ariko andodera bitandukanye n'ubumuga nari mfite donc ntabwo yari yampimye neza bitewe n'ubumuga nari mfite ndebye ukuntu uwo mwenda wampenze n'ukuntu yawishe mvura babaye narababaye ko sinabimbwirika ko nababaye kuva icyo gihe nibwo nisobanura ati kuva uyu munsi nzajya nigurira umwenda mwidodere nushyire kuri size yanjye niyo mpamvu nagiye nyine nari nagiye kuri uwo mutageri kugira ngo andodere soko nyine tutari dufite ateriye ahubwo ni kwa kuri nyine avuga ati wayi ndoti ntaba nje kuri bitewe n'ahantu nari nguriye uwo mwenda ati mbonye tusembura n'umutageri reka uhita nkubitira fasita nitahire kuva icyo gihe byose bimpa isomo sina n'uyu munsi
umwenda niguriye lazuba ari jyewe uwikorera donc ari ikindi kintu byose binyigisha urumva rero icyo gero byaranyefectinga gukuntu nyine nkumva ndiyanze nkumva nyine ntago nkunza ukuntu ndemetse ntago nyine nkunza ukuntu meze n'ibindi nk'ibyo gusa nyine gake gake ukugenda nyine ubona society gufata abavandimwe ukuntu bagenda bamfata n'ibindi nk'ibyo ngenda ndushaho kwisobanukirwa ngenda ndushaho kwikunda ngenda ndushaho nyine kumenya naguyanje nuko ngomba kwitwara muri rusange ibyo biwagizemo ndatekereza ko nana wadukurikiye hari n'ushoko wabirimo kano kanya ndashaka ariko dukomoze ku gihe ibyo ari byose nubwo bicagamo byabaga ari ibihe bitandukanye nka Yusuf Professor wavutse afite ubumuga hari igihe cyageze ubumva wakiyahura icyo sinigeze ngera muri iyo etape cyo kubona kwiyambura ubuzima gusa ahubwo byageraga nk'umva bashaka kujya ahantu nyine njyenyine nta muntu nzi doko njyenyine ku buryo navuga ati mana kano kanya ushaka wahita ntwaruka ninjye ukanjyana ubundi si ubwo si bisa n'ibyo navugaga urumva iyo mbigerageza iyo mbitekereza muri iyo sense mvuze kumva ko urega kwiyahura n'ubundi bumeze kwa Imana ngo yes yego kumva ko waburuzi wabura ubuzima agiye cyaje kuvuga ati ubuzima n'ubundi n'ubi na n'ubura cyane nanu uyu munsi bijya bibaho to be honest ukabona nyine hari igihe nyine bibaho ni nka ryari tukicara gutya dore ko turangiza kwiga kuko nguko ukagerageza nyine amahirwe yo kugira ngo wende ubone niyo mikorere n'iki ugasanga nyine ni ikibazo ugakubita hirya hino ukabona wapi ugasanga wareho ugasanga hari ikintu noneho twishyizemo cy'uko cy'imyaka kati imyaka ukavuga donc ukareba ibigukikije ibyo uri gukora iki ukabona hari ukuntu utari kubona future yawe mu by'ukuri yes ukabona nturibona nawe ubwawe ukabona nturibona nta murongo ufite ukabona nta murongo ufite ariko biba ku bantu bose ibyo ngibyo hanyuma wowe nabyo ari byo nyine nkubwira bigende bimbaho of course ugasanga nta murongo mpaka handi uvuga ati harya ubundi mana undemo ubundi papasi yawe yari igihe mana buriya sishobora kuba ndi mu bantu waremye yego ufite umuryango yego ariko kano kanya sishaka kudependiga ku muryango koze imyaka yanjye iri kunjyana mu bintu nyine nakabaye ahubwo ugiye uyu munsi ndi gufasha umuryango like nyine somehow ukeneye wenda yego you see so nkavuga ati mana buriya sishobora kuba wenda naraje kubwa impanuka mfite ubumuga sometimes araho nkomanga shaka wenda nako kazi ntibikunde mana najye ubwanjye twongerageje gutwaye inga ntituri gucamo ese kuki abandi bo baza bakagerageza bakati bicamo why me nyine ugasanga utwo tuntu twose turi kugenda dusa nkaho tusubiza down mu bijyanye n'imitekerereze n'ibindi nk'ibyo uko wakwifuza kuba n'ubuzima bwa umwumva nyine nshaka kuba muri bwa buzima nyine bwa nyine najye ubwanjye ntakubwira nyine ngo bumeze gute kwa you see ariho handi mba numva hari igihe bijye bibaho umuntu akaba wenda ari nka wenyine cyane cyane nk'iyo tugiye nko kuryama kenshi usanga ariho abantu bakunda kumedita cyane mana ukarira cyangwa ugiye nko kuri toilette uri wenyine urakoze cyane mana ntibinazi n'ibyo ashaka gukora seriously mana ukaba ukitekereza ugasanga nyine ugasanga ukeneye n'umuntu uganiriza aho ugasanga muri ako kanya nta muntu ufite uganiriza mana nyine handi umuntu aguhamagara professor VP fresh amakuru fresh hasi ko nuburi kuvuga fresh nkumva ukuntu uri kuvuga ntago biri fresh nyine ukumva ashaka kukumva ariko wowe wabuze nawe uhere kugira ngo umubwire ndetse niyo umubwira ntakiri bumfashe mana kubera iki cyane noneho twebwe wenda reka nshime imana ko wenda ubuga afite budakabije cyane hari abandi usanga rero bafite ubuga bukabije cyane ugasanga noneho mana nta n'umuha agaciro bite n'ubwo bumuga afite you see wenda uyu munsi ngiye nka professor ngenda ngerageza kujya mu bandi iza mentality nayo ifite zo kwigunga n'iki bikagira bisa nk'ibishiramo nkagerageza kwikunda n'ibindi nk'ibyo ariko mbere siko byari bimeze wasanga nyine umuntu yiheza akaba yifuza nyine kuba yava muri buno buzima handi tuvuga ati mana ko mu bitabo byawe uvuga ko nyuma ya buno buzima hari ubundi buzima bwiza kuki utamfata kano kanya ngo njyane muri ubwo buzima bwiza kuko ndi kubona uyu munsi buno buzima ndimo kano kanya
butari gutuma mbasha kubwihangana mbasha kububamo kwa why utahita ufata ngo njyanye ariko nza kwisanga sometimes turibeshya yeah sometimes turibeshya kumbe hari icyo imana ibugira ngo ikunyuzemo kugira ngo maybe ejo nijo bundi numara kuba successful muri ubwo buzima urimo uzagire nayo cyo uzabwira abandi uzigisha abandi donc uzagire struggle uganiriza abandi kugira ngo nabo bazagire wa mutima ukomeye wa mutima wo kwihangana kugira ngo nabo bakomeze bahatane ari cyakindi bajye bavuga ngo try and fail but never fail to try that's amazing yeah. Ibazo bibiri kubijyanye n'iyo seje turi kuvuga ijyanye n'ubumuga n'ubuzima bwa muri rusange kujya tujye no kubindi yego icyambere uvuze ko ari giye kigera ukumva ushaka kuba uri kumwe n'umuntu akubwira bite pole biratuma nduze kubaza iki kibazo bura mukenera rimwe ne mukamubura cyane sinzi niwaruka adahari reka ndashaka kubihuza n'urukundo yego professor why sinza ndukubaza ngo ufite girlfriend ariko reka mbikubaze muri ubu buryo ibintu bijyanye no gukundana n'abakobwa abakobwa bakwakira bate kuko imyaka ugeze ntago ndukubaza ngo ufite girlfriend nta kibazo ariko kubushakigabana bitubwira ariko ubona imyumvire especially y'abakobwa mu rukundo iyo ubegereye barafata umugani w'azamvugo z'iki gihe byo bimeze bite ubona abakobwa bashobora kwakira bimeze bite urakoze ku kibazo cyiza umbajije cyane cyane nkatwe abatipe dufite ubumuga ngira ngo tube like nyine uzi kugira cya kintu cyo kutilimita kwa approaching umukobwa mwiza ubonye kuruta wa mutipe udafite ubumuga wosanga nyine nta kintu abatinye ku mukobwa mwiza abonye none ugasanga ku rundi ruhande nta n'amafaranga wenda tunafite majority nini yabaje na ufite ubumuga akenshi niba maybe biterwa n'ubuzima tugenda tunyuramo usanga tuba turi muri iyo kategori kutigirira icyizere ngo twapochinga abakobwa beza n'ibindi nk'ibyo gusa ku ruhande rwanjye nakubeshye nakubeshye utambeshye njya ngira ubwoba bwo kwapochinga umukobwa mwiza ariko turakunda burya abajene bafite ubumuga burya turakunda cyane burya cyane mukunda mukunda donc tuzi no gukunda burya bya cyane gusa iyo nagize amahirwe yo gufatisha wa mukobwa tugakundana biragorana kugira ngo dutandukane impamvu bigenda gutyo bigorana kugira ngo tube twatandukana vuba nuko muri kwakomura approachinga ntabwo ngenda nk'umuntu ushaka urukundo nza muri bwa bushuti busanzwe kugira ngo mbanze kwanza ndebe uyu muntu nkanjye ufite ubumuga aranyakira gute araba proud yanjye uko rero agenda aba proud yanjye niko nanjye ngenda ndushaho kumukunda noneho nawe akarushaho kunkunda kuko hari buryo ki ahita mbona noneho butandukanye wenda n'ubwo abandi batipe ariwo usanga uyu munsi shima imana mu ba girlfriend nagiye ngira cyangwa se ku bakobwa twagiye dukundana nabo bamwe mu twagiye dutandukana na n'uyu munsi turacyavugana kandi turacyavugana neza cyane ntabwo dutandukana kubera wenda ibibazo wenda runaka n'iki n'iki cyangwa kubera ufite ubumuga kubera ko ufite ubumuga n'ibindi nk'ibyo oya kuko nk'ubu ngubu hari zimwe muri story bajya banganirizaho bakambwira ati profe uzi dukundana ibintu najyaga mbwirwa wasangaga kanaka ambwira ati ese uri kwiteza kariya gatipe mwana uriya mutipe umugaye kuriya ubu kuko ubona no ku gitanda ari ukuntu bizagenda uri kuva ati uriya urabona uriya mutipe kuri iriya nakubasha ati uriya nta mugaye pe n'ahandi n'izindi ngingo n'ahandi something kandi kubwira umugore iyo ngingo atangira kudu hatari agasana profesa wanjye arita ntigeze anamwumvisha ariko ikintu gitangaza ni uko iyo bagiye kureba profesa abakobwa
dukundana nabo size zabo zirabatangaza cyane ha handi iyo abantu bandi bagiye kureba ingano y'abakobwa mukundana barumirwa size zabo zirabatangaza bari bonini bari bato sinkubeshe bage nkunda abakobwa banini ariko niko ariko nuko ariko niko batoya maybe eh abagabo bato bato buryo ngo niko babigenda kabisa none iyo hari ntekereza buri afite ubwenge buke bwajya kwigondera uriya muntu ngo nakuriya ntasaba mushobora eh ako musa mutunze umuntu age nareba avuga ati nyine nawe ubwiwe yibwire ko hari confidence yavuye eh ariko uvuze cyane niko eh nyine hari wundi aya tande amubwire undi hari ikintu abantu bajya bitiranya mane sejo iyo tujyanye kubiri ehe mugani wa mutipe avuga ati buri muntu wese agira inyogo ye yego nange univano ufite inyogo yange ariyo ma usanga wa mukobwa of course araza nka mu kintu kitwa nkamushira ku kintu kitwa mu nyanja muri comfort zone muri comfort zone professor mubona hano uko nyine ubona nambara nka rwego ni nako ubere urukundo ruryoshye you see niko umwana kenya karufiringa ibiro bikiyongera bitandukanye nibyo twakundanaga ibyo yarafite you see donc bitewe na hari kintu kitwa inyama y'ururimi inyama y'ururimi sizanyama tujya kugura mu isoko ngo ni inyama y'ururimi y'inka inyama y'ururimi wende yihene ariko niyo yuguze ngiryo hakubi ibyo hakubi ariko ngemba haya nyama y'ururimi ya yindi amagambo said words ni bikorwa umwana akagira ga feeling umwana akagira kabura bitotse kubera professeur kumana we mana agashima ala kwatsi nubwe yeah ugakuri ibintu naba abantu buvuga ngo nibazima na ubwo bafite bamwe namwe kanabyiyemerana bakigiranya nawe ngo uyu mutipe niki ugasanga utanga ibyo badashobora gutanga icyo badashobora ni ibyo bintu n'ubwo abantu bajye banabyumva of course disability is not an ability you see nungira mbira abatipe bagenzi wanyu bafite ubumuga ye hari umutipe afite ubumuga twigeze kwa tuganira afite ubumuga agendera ku igare n'ubumuga bw'ingenga ko yakoreshaga igare rimwe twahuriye muri event runaka kwanza ukuntu ugenda agaragaraga ukuntu yambonye isa nyishimira cyane yifuza ko twabishuta ako kanya then muri kwa kuganira arambwiye ati professor ufite ikibazo icyo kibazo njya ngira ubwoba bwo kuba natereta umukobwa donc angira amaranga mutima yajya agira ku bakobwa kuna feeling abakobwa n'ibindi nk'ibyo ariko nza gusanga nyine ako kantu k'icyizere ntakafite ku buryo yambwiye nyine uko kunaba yiyumva mpaka byarangiye narize yari umutipe wari unakuze ararira yego ati nawe siko kiri kurira arambwira ati n'ikirenze impamvu ndi kurira nuko nubwo namubona uwo mukobwa wanyemera ashobora kuba atari umukobwa wenda waba mwiza nk'uwo ngi nifuza wenda ugasanga nyemeye kuko nawe yabuze uko agiye ko nababona ko nta wundi mugabo azabona yego ikiri nanone nareba ubumuga afite ngasanga no kugera kuri ya ngingo yo kubaka urugo ngasanga sinzabishobora professor no kuri njye ngira gahinda iyo ntekereza icyo kintu donc gutera kabiri ntabwo azabishobora yego okay ikintu cya mbere nese mubaza ugira umutima ukunda ngira umutima ukunda none se ujya wumva ugize ubushake staff igifata antenne neza irakabuta mirongo yose umunara urafata neza kuri gatanu ati yo cyakubwira umunara ujya ufata ukanzonga ko kawuti no connection nzayikizwa nande 5G yiruta cyane you see data ha icyo kintu kuba kibaho kuba ufata network kuba staff yawe ufata umunara neza 5G yirukamo neza iyo niyo ntwaro ya mbere ugomba kuba warishisha umukobwa wari we wese mukaba mwabana mukaba kandi mwakuba ku rugo ngenda muha n'izindi ngero yego so itwajyanye nyine icyo kiganiro kijyanye n'ibyo bintu ngenda muha izindi skills yazajya akoresha n'ibindi nk'ibyo ariko naje gusanga atari wowe wenyine kuko nese avuga ati uyu nguyu niwe tuganiriye
maybe hari benshi bameze nk'uyu nguyu we dagena naze ariko bafite icyo kintu muri bo ariyo mpamvu guti niba uri kunde bakano kanyu ufite ubumuga icyo kintu ntikizigere kiguca intege ati ufite ubumuga ntago kwa poaching umukobwa ngazaguha urukundo oya ahubwo making a sure kwanza we kwanza uwiyizi uzimbaraga zawe hanyuma witondere n'umukobwa wifuza ko mwana abana cyangwa se watereta mu buryo bwo kubaka connection y'urukundo mu buryo mu cyangwa se ubundi making a sure ko uwo muntu kwanza ko nawe ufite umutima ko nawe gukunda natangiye mvuga ati yewe abo twagiye tubana mu rukundo bitangira ubushuti busanzwe nawe ubaka ubushuti busanzwe kuri uwo muntu uko mugenda mubana ni kugenda uvumbura ukagufata yego icyo gihe rero bizaba byoroshye niba ari uwawe uzahita ubibona niba atari uwawe rwose nabwo uzahita ubibona nabwo uzahita ubibona ibyo ni ibintu biba no ku bantu basanzwe abantu bajya bimenya si uko ari abantu bafite ubumuga birangana ku kibazo nshaka kubaza muri izo sosiyete mubamo tutarebye ngo nakobwa n'abahungu n'abakuru n'abato igihe umaze wumva ubumuga warabuvukanye ubona sosiyete nkawe mu mbonizayo impamvu mubaza mu mbonizayo ni uko nzi kuri mu bantu bakurikirana ubuzima bw'abantu bafite ubumuga bameze bafite ubumuga muri rusange ubona society ibyakira gute ese irwihinduka ese bacucinga gute ese ntekereza ko leta ishyiramo imbaraga nyinshi na zimwe muri facilities dore no kuri izi nyubako tuba turimo usanga hari abantu bageneye tunashimira leta cyane ko igenda ishyira imbaraga mu buzima bw'abantu bafite ubumuga muri rusange wowe nka mumboniza sosiyete uyibona gute muri iyo transition yo kuva ku bantu kera abantu bafataga abantu bafite ubumuga nk'abo batari abantu banabikomojeho ubu si ubona bigenda bihinduka byibura ubona bitanga icyizere ya biri gutanga icyizere kandi gikomeye cyane nshimira imana ko uyu munsi hari na radio iriho ku bw'abantu bafite ubumuga ariyo mbarizwaho uyu munsi nemere kuyivuga urakoze cyane ikibazo ya ni radio yashinzwe n'umuryango wita ku bana n'urubyiruko bafite ubumuga ariyo yitwa Uwezo Youth Empowerment uwo muryango washinze rero iyo radio yita Uwezo ni radio kuri online iriho kubwa kuberirwe abantu bafite ubumuga papasi ari ukugira ngo ihindure mentality z'abantu bafata mu buryo buri wrong umuntu ufite ubumuga uyu munsi mu Rwanda turi kuri iyo ntambwe iyo radio ni nayo yihariye muri Afurika niba uyu munsi umunyarwanda yaratekereje kuri icyo kintu kugira ngo agitekereze nuko of course yabanje kubona ko umuntu ufite ubumuga uyu munsi mu Rwanda afite agaciro uyu munsi umuntu ufite ubumuga mu Rwanda leta iramwumva cyane yego ugeranyije wenda n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye twagiye twumva uko afite ubumuga bw'uruhu bagiye bicwa bano ba albinos mu bindi bihugu uko bagiye ugasanga umuntu niba uvukana n'umuntu ufite ubumuga bw'uruhu barakwishyura amafaranga kugira ngo umutange bajye kumutambamo ibitambo bajye kumukoresha ibindi bintu ariko ibyo bintu hano mu Rwanda ntabwo twigeze tubyumva bishatse kuvuga ngo twamenya agaciro k'umuntu kuko umuntu ufite ubumuga nawe ni umuntu nk'abandi bantu cyane biri kumpa icyizere cyo ko umuntu ufite ubumuga mu myaka iri imbere azajya akora ibintu bitangaje hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mpaka na n'uyu munsi bitewe n'ubumenyi afite ubumuga tuba dufite n'ibitekerereze wenda irenze sometimes abantu batatubonamo babona ko dushobora no kuba twanagira na perezida wa repubulika ufite ubumuga yego Barack Obama yayoboye Amerika ari umwirabura wa mbere nta muntu wabitekerezaga na hano birashoboka cyane tukabona umuntu ufite ubumuga niwe perezida wa repubulika y'u Rwanda ari gutanga imirongo bigari kandi abantu bakabaho mu buryo bwishimiye cyane muri rusange so navuga ko tumeze neza igihugu kiri kudufasha neza umuntu ufite ubumuga mu Rwanda ntago abayeho nabi ugeranyije n'imyaka yatambutse bitinyuke barashoboye nabo barashoboye uru rugero rwiza rw'iyumvugo tuvuga cyane ko reka tuse nkaho tu your page tuyirenga tujye ku ngi page noneho nka testimony iyo mvugo tuvuga ngo disability is not inability reka tu proving tunyuze kuri wowe yeah of course uri umwe mu bagabo nzi mu basore nzi baba hasa kurusha abantu benshi badafite ngo ubumuga ibyo bintu ndabigushimira yeah merci you really inspire many icyo ni kimwe
ndabivuga nk'umuntu nge nkuzi na mbere y'iyi kamera twarabanye ubutari urabizi ko ahoraga struggle ari nyinshi kugira ngo abantu baze kubyumva neza mu buryo bwihuse uyu munsi uri umunyamakuru wavuze kuba kuri Uwezo Radio nta kwivuga ni byiza urugendo rw'itangazamakuru ndashaka reka ndabiri cyo kintu mfata nko ari cyo kintu urimo yego reka dufate ako kantu kamwe fashion tuyireke icyarahani tukireke urugendo rw'itangazamakuru sa nk'utubwira inzira ya professor yego mu itangazamakuru mu buryo bucagaguye urakoze cyane mu byukuri nabaye umunyamakuru atari ibintu nigeze ntekereza mu buzima bwanjye ko nzakora n'ukuri nishimira akugira nyirwe ryiza nta gucemwe ijambo by the way you meant to be nibyo eh cyane nago bizi wow eh yesi compliment yo gara abantu benshi eh you know when we talk you know eh this tuziranye yo yego rugikomeza nshimira umu watumye interiyo ntambwe yitangaza amakuru ubu ni umudamu yitwa mama Alvin ariko menshi bamuzi ku izina rya Fanny cyo giye twakoranaga muri company ya MTN noneho arambwiye ati profe why not tutagerageza kuri radio tukagenda tukareye ko ari ukuntu MTN iyo igiye mu baturage hari utuntu igikora two gutanga show n'iki none akuntu agenda gari agafata mikro nkasa nk'uwe musinga n'iki yumva nyine ukuntu sounding driving a show ati professor mwana rukuntu mbona nyine waguha micro waho ufite audience gute n'iki kuri radio wino tutagerageza nibyo se ati nibyo aka twiyongoze turebe abinshyiramo cyane cyo gihe turagenda tujya kuri radio salus yewe nta document nimwe dufite tugiye kumva kugira ngo umuntu abanye akazi kuri aboneka kuri radio salus bisaba iki turabyumva twumva ni ibintu bikaze ukuntu turagenda turi uwa babiri n'uwo mumama witwa Fanny icyo gihe twari twanambaye sitini na uniform za MTN yego aha tujya kuri radio Huye twumva naho ukuntu bihagaze twumva ni ibindi bindi indi radio yari isigaye ni radio yo ku isoko yitwaga Icyizere Radio tujyayo twumva hoho at least bipfa koroha nuko ku bw'amahirwe uwo mukobwa Fanny nawe uyu munsi ni umumama nk'uko nimaze kubivuga we bahita bamwemerera kubera ko bari bakeneye abakobwa yego ubwo bahita batubwira ibyo dukurikiza turabikurikiza hanyuma uwo bahita bamufata njye namaze igihe cy'amezi atatu ntegereje ko iyo radio izansubiza finally nza kugira gutya nyuma y'ayo mezi atatu baza kumamagara of course ofani ampuje na bosi uyu radio ko abakozi bose bari bamaze kugenda bamwe barokwita kuri radio Huye abandi barokwita kuri radio Salus radio Segara nkaho nta bantu ifite nuko Fanny tayongera kwibutsa bose ko hari umuntu ugeze kwandika ibaruwa yategereje ko umusubiza araheba ati uzamuzane duhure tuganire nibwo rero kumuzana bose arebye abona umupeti nyine afite potential ubwo rero igihe ndi kuvuga ahitamo akazi gutyo ngo hari umwe mwaka hari 2018 yewe nta n'igihembo nta n'ijana nta n'iki tujya hariya nisanga noneho ninje mu itangazamakuru yewe na mixer ntayizi kuko ndibuka ko icyo gihe Fanny yanyigishijeho mixer ho gatoya we yarayizi of course nyuma y'icyumweru kimwe nawe bahise bamurokereta kuri radio Huye sigara igihe umunyamakuru wenyine uri aho ngaho kuri radio Icyizere hamwe n'undi mukobwa wari ushinzwe ibijyanye navuga gute na reception yaho ngenda mpigira utuntu twinshi cyane navuga ko nibyo nkuru uyu munsi fondasiyo yanjye ni kuri radio Icyizere iyo radio ku isoko nshimira cyane umugabo witwa Peter yari bosi wa w'iyo radio Icyizere yitwa Peter cyangwa se Papa Sam benshi bamuzi ku izina rya Icyizere yaduhaga go ahead ati feel free nushaka ubyice nushaka ubikore biri butume ugenda wiga menya mamenyera production mamenyera gukora ama jingles mamenya gukora cause navuga ko
no kugira ngo nzu uyu munsi muri Kigali iyo radio bigizemo uruhare runini cyane runini cyane ko ndabyubuka narahavuye bitangira kuri radio Huye ntabwo nahatinze cyane nahamaze nk'amezi abiri gutyo mitanze Kigali yego mitanze Kigali kuza kuri radio ya Uwezo ariko navuga ko ahanini no urugendo rwanjye naho rwatangiriye yego mpaka uyu munsi ngenda mpabwa comment to grow ukora neza komsa still yego ndacyari kwiga of course oya ni ibihoraho ariko kimwe mu kintu nyine kimpa iza courage nuko nisanze icyo gihe ndi kuri yo radio abona kwita nk'aba pro bakagomba ko barampaye umurongo baragiye ku andi radio aho ugasanga abaturage baraho urumva yari radio y'isoko audience yange ari abamotari ari abakora muri iryo soko ari abanyonzi ari abacuruza amamiti yo niki niho bagendaga ama comments eti hato ariko harantu rero nawe rero wakotoye gutya donc bakagira ama feedback bituma rero ngenda ndushaho kugenda nigira icyizere ya nkajya nkurikirana rero uburyo no kugira abarumodo birafasha cyane aba presenter bandi bo mu bindi bihugu nakundaga gukurikirana cyane kandi ukuntu ba hostinga komsa n'ibindi nk'ibyo ngenda niga gukuza connection yangiye komsa mpaka uyu munsi ndanga that's amazing it's a good story ko nge nagize amahirwe yo kukumva ukora muri biriya bintu zira radio ubundi mvugo nyatu zita parent radios mubwo ko mukwe ma radio uyu munsi uri kuri radio ikomeye nziza yihariye muri Afrika atari no mu Rwanda gusa of course nishimwe rikomeye cyane ndashaka abantu bumve kugira umuntu agera ahantu runaka ntabwo bisaba kuba udafite ubumuga just kuba ubishaka kubikunze uzi n'icyo ushaka simple as that ushobora kugeza kuri ashoboka ariko tutarava kuri iyo radio ngenda ndashaka kubaza ikibazo kimwe iyo radio bayikoreye ibintu by'ibitangaza ndabyibuka wajya guhostinga ahantu hari mu bindi bihugu Tanzania Kenya Uganda mu Rwanda hano Kigali udahari kandi ari pirate radio nivuga pirate abantu babyumve neza ni radio zitagira frequency zazimeze nk'uko wakora installation mu isoko ugacomeka microphone mixer ukavuga biraho nga zita pirate radios ariko byakugejeje ku rwego rw'uko wajya gukoresha n'ama interview abanyamakuru bafite frequency mutangaza nk'uru bizwi biri recognized badashobora gukora ubikoraga gute byagendaga bite urakoze cyane hanyuma uze no kutwinjira muri process y'uko navuga n'umuntu muri Tanzania uri mu Rwanda mukamera nk'aho muri kumwe wagwa mutumiye byagwe imizi duhereza ko ga short story mujye tugwa no ku musozo we natuze gusoreza kuri ubu ngubu oya urakoze cyane nta kubeshe ngitangira kuri iyo radio kwanza kugira ngo feeling like be a proud iyo radio byabaye nk'ibigorana cause hari ukuntu nyine nabonaga abanyamakuru bandi nari narahasanze batara proud ku buryo yajyaga kusaba wenda nka interview ndi mu hanze wenda waje gukora show akabesha ko ari umunyamakuru wa radio Salus cyangwa wa radio Huye rimwe nza kubikora njya hari club yari hariya yari ikomeye Mico the best yari ahari buriya bica ari mu bantu ba mbere navuga ko na testingiyeho interview yego cyo gihe yari saa 8 z'ijoro natorotse mu rugo ngiye muri iyo club kugira ngo nkunde mfate iyo interview nyicishe kuri iyo radio yo ku isoko tegereza saa 8 z'ijoro natorotse mu rugo naciye mu idirishya byo nuko hanyuma naramubeshye kuri radio Huye ati ndi umunyamakuru wa radio Huye njya dukuranya ka interview muri tamikeya ikintu yawe siri hehe kose ari umunyamakuru wa radio Huye namaze guha interview ati ntagiye nibwo nari ngihagera ariko buriya wasanga uwo wayihaye tudakora ibiganiro bimwe none se ikarita yawe iriya ati ntayi bagiye kubera stress nari ndimo n'iki kugira ngo nyine mutaza kuncika ati okay fine ayima azi ko yahaye umunyamakuru wa radio Huye noneho ndagenda ubwo hari mu mwaka of course muri uwo mwaka wa 2018 2018 yes umuntu wa mbere nayumvishe yari meri ubwo yasanze ndi kweditinga muri mu cyumba n'icyo abavandimwe banjye nabo bari kuyumva abantu baci intege bya hatari ati ya papa ni ukuvuga ni ukubaza umva ukuntu utegura turazenguruka ibintu nk'ibyo ngibyo mera arayumva nawe nyine asa nk'unci intege ukuntu ariko amaze kumva nyine introduction nari nkoze nyine mvuga ko radio Huye
ahita nkusura hakana arambwira ati ntago ari byiza ntago ari sawa wowe feeling ahantu uri ntabwo wamenya aho uzakumva azaba ari cause ni radio mu isoko izengutswe n'abantu benshi umuntu ushobora kuzakumva uri hariya akanagukundira nyine yo confidence ufite n'ubuhanga yakumvanye we feeling nyine ahantu uri ntukajye ubeshya nuwo muntu ukoresha interview ashobora no kukumva ukuntu wamubaje ko yakumva bitewe n'ahantu uri gukorera kandi uyu muntu wowe nuti nta musabira ahantu harenze bitewe n'ukuntu ngiye mbona yankumvise kwa meri mushimira cyane ese nyubakamo icyo kintu ndavuga ati he noneho reka nzane none itandukanye rya danje feeling iyi iradiyo abantu badaha agaciro none nyiheshe respect koze numvaga ko najye ubwange nciriritse kuko nkurira kuri iyo radiyo noneho urumva nyine nkuko warubivuze izi radiyo zo ku masoko nyine abantu bazifata nka radiyo ziciriritse cyane kandi ni radiyo zirera abantu benshi cyane buriya noneho naragiye bite n'icyo kintu Mary yarambwiye yarampaye dokera nk'aho yarampaye motivation ndagenda noneho ndagira ndikunda ndangije ndagenda ndavuga ati ngiye kuba ngiyewe noneho ni radiyo ijye ikompeta n'andi maradiyo ya hano muri Huye kwanza noneho professor reka noneho ntangiye ni kompeta n'abanyamakuru noneho b'ikigali already nari maze kwiyumvisha ko abanyamakuru bahangwa yihuye kuko namaze kubarenga ready yego ese ndagaragaza iryo tandukaniro gute nubwo gutangira kujya na approachinga abahanzi bo hanze ikintu abandi ba nyamakuru nyine badakora cyane maybe sinzi bitewe maybe na connection bafite wenda sinzi impamvu gusa icyo rero nicyo kintu cyase gituma sa nkaho ntandukanye cyane n'abandi banyamakuru nagiraga gutya ndavuga ati i Burundi cause ndi umuntu kwanza bwa mbere wakuze ukunda showbiz cyane burya nakuze nkunda umuziki wa Tanzania cyane nakuze nkunda umuziki wa w'i Burundi cyane kuko ndabyubuka ko iyo nza ko ndi umunyamakuru w'icyo gihe Diamond Platinums ahitinga mu Rwanda wari kuba waramukoresha ndahamya ko igihe umuntu wa mbere wari kuba waramuzanye mu Rwanda ya kubera yuko nigaga igatagara icyo gihe yego nakundaga guperforminga indirimbo ze cyane abo ntabwo bari bamuzi ba Davis D twariganaga bagase uwo mutipe mana utuzanye performing indirimbo ze Davis D mwariganye mu ishuri rimwe wenda ni wo muntu na natanga waba umuhamya kuri icyo kintu mwariganaga gatagara gatagara twariganye hari abantu bazi ko gatagara burayi gama abantu bafite ubumuga gusa oya igamo bana bandi badafite ubumuga nibyo se koko cyane okay so urumva nakuze nkunda uwo muziki cyane ubwo rero kwisanga ngezemo aho ngaho mu itangazamakuru ndavuga ati bano bantu nakuze numva reka noneho ngende mba approaching gake gake nkaza i Burundi wenda ngende nubaka connection ku banyamakuru bakomakomeye i Burundi Tanzania hehe ajya bati kanaka ko nshaka kumuhostinga wampuza nawe wa manimero ze noneho nabariya abahanzi bo hanze yubumvishe nyine interview mu kindi gihugu kitari icyabo babiha agaciro kuzo bahita bumva ko bagiye kunguka indi audience nyirihuye nkuko wari ubivuze nibwo natangiye kugenda mpostinga abahanzi bajya batandukanye ba Kiriko ndi umwe mu banyamakuru ba mbere bahostinze buriya Kiriko mu Rwanda batarabumenya yego abantu baje no gutungurwa no kubona na hostinze kidumu icyo gihe kuri iyo radiyo I remember that interview urikumva radiyo yo ku isoko mpaka hari igihe hari isho nakoraga n'umugore y'imyidagaduro umwe mu bamotari yigeze kumbwira ati bro uziko uri mu bantu batuma ninubira umugenzi ati kubera iki none hari igihe nyine uba washyize muri mood fresh nakurikiye show yawe fresh umugenzi yaza nkumva nkuye mu buryohe umeze ukuntu urumva cyangwa se ngo ngiye kanaka ntamwumvishe neza ikiganiro mwagiranaga you see ngenda nyine niga ubundi buryo bwo kujya nkuru interview nka twa uploading donc nko kwisavingira kugira ngo nyine wacikanye nyine azagenda byumve donc bitewe n'izo struggle nagiraga mpura nazo byatumaga ngira utundi donc byatumaga nkwetinga utundi tuntu kwa yego ndavuga ati rero kugira ngo abantu bampe respect muri uno mujyi wahuye dore ko abanyehuye nabemera gato buriya reka nshakishe nyine ikindi kintu abandi bantu badakoraho cyane nibwo rero kugenda nzana abahanzi bagiye batandukanye buriya akenshi uko wabyumvaga kuriya byabagaye kuri telefone
harabo ngiye gutwakoranga interview before bitewe wenda niyo time yo kuba ndi live aza kuba dahari tugakora pre record hari nabo nahamagaraga live community yanjye sometimes akagira menshi cyane kuko uzi kugira ngo nyine uhamagara umuntu wo hanze of course is it park sometimes ntago ziba zira zo guhamagara hano muri East Africa bisaba amayinite menshi ubwo ishema ryanjye kwari kugira ngo nyine nkumveke bari abantu you see so njye nabikora gutyo mpaka tumwe nagendaga rero mfata nka postinga wenda twitter nagiye nkora n'abantu byagiye bituma rero abantu bagenda banyira icyizere ngenda mba brand ambassador y'ama company agiye atandukanye ama restaurant hariya uyu munsi yateye imbere mu karere ka Huye nakorera FM nkorera kuri iyo radio bidafite frequency idafite frequency idafite umurongo ubwo nibyo turi kubona turavuga aho ngaho show yabo ihuye uko yabingana kose professor akaba ari umwe mu bantu bari bukore jingle iyo show professor akaba ari umwe mu bantu bari bugire uruhare rwo kwikorera marketing cyangwa advertisement muri uwo mujyi wa Huye because ari ukuntu professor nyine yabaga ari nk'akantu kangana gutya ariko gafite uburyo cyari kayina ukuntu nubwo atazi nkabona hari ukuntu nyine abyibushye mukuru ariko nanone nkabona si jyewe kwa kubw'amahirwe rero ari nacyo akenshi abanyamakuru bo mu ntara baba baharanira ni ukubona icyavana mu ntara bakaza mu murwa i Kigali kugira ngo bereke izina ryakomeza rikaguka kurushaho yego kubera izo mbaraga iyo effort n'ibindi nk'ibyo nyagasane arambura akaboko nza kwisanga muri babandi babaga bari hariya anteruyemo ati ngwino noneho uvugire bene banyu bafite ubumuga wow that's very blessing ni it's a blessing yeah ni imana kabisa ariko ngiye ndabivuga nk'ni imana of course nkiyobeye ibintu byose ariko nanone nkavuga ko ari wowe kuko hano hantu uri imana yugufashijemo ariko itaza kuba wari wenyine ntabwo ari kuguhitamo yeah true rero warakoraga abantu bakuzi butare barabyumva n'abantu bari kumva ibigwavuze bakiri ku akugira ngo n'abantu babyumve neza wakomeje kuba wowe reka nibutse abantu akantu gahiruka kamwe kugira ngo n'umwanya tukoreshe mu minsi ishize ku gitaramo cya Platinum P yego hari umwanzi w'umurundi yagomba kuzamo bamwita The Big Fizzo. Big Fizzo. Ego. Yagomba kuza ariko yangunga kataza mu gitaramo. Ni wowe munyamakuru mu Rwanda no muri Afrika no ku isi. Wabashije kumenya impamvu uramwanza atitabiriye. Show yo mu Rwanda. Show yo mu Rwanda. Ibyo bintu bizamo n'indu. Yeah. Bizanga imigeri myinshi. Uterwa imishugujugu myinshi. Kubera abantu badakurikira. Yeah. Professor wiba content. Yeah. Professor ukora ibiki n'ibiki. Abuza no kubisobanura. Ukoresha imbuga nkoranyambaga zawe. Ubasobanura abantu baza no kubyemera. Rero ibyo mbivuze kugira ngo abantu bumve professor dufite ni muntu. Kiri umuntu ukomeye. Yeah. Ushyiga ryimwe mu itangazamakuru. Yeah, by'umwihariko muri showbiz. Merci beaucoup. Rero nakubaza nti imishugujugu ya showbiz umaze kwimenyera. Street. Right. Of course no guhangana nayo umunsi ku munsi ntago igibura ariko nabyo nyine biza kugira ngo natwe dukomeze dukure mube strong mube strong of course nkuko bivuze naratatswe cyane pe cyane cyane kuri ya yeah naratatswe cyane mu gusobanura impamvu Big Fizzo ataje mu Rwanda you see mpaka noneho abantu banyatatse cyane none abarundi hari ukuntu nyine Of course nahanga hi wacu mu Rwanda of course hari abanyamakuru nyine baba bakenya kanu nkako ngako kagatwiko wenda bagashye kuri platform zawo wenda zindi zikomeye wenda uyu munsi gina ha platform fite inini ikomeye wenda ngabantu babibone mu buryo bwihuse yego ariko nakanu ka trending mu gayi gato cyane ku buryo hari umwe mu banyamakuru nashatse kuvuga izina ni umushuti wanjye aho kanu yese agashishura agakoresha kuri channel ye w'umunyarwanda oya w'umurundi ugatekereza impamvu wowe murundi kuki utamenya impamvu umuhanzi wanyu ataje muri show yatumiwemo hano iwacu mu Rwanda w'umunyamakuru wa showbiz njye w'umunyarwanda kuki nakagombye kuba ngutanga ayo makuru kandi ahubwo ujye ari igihe wakagombye kuba uyakubaza yego uri umunyamakuru w'umurundi uri pro njye niwe nakagombye kuba mbaze si bro vip yewe wamenyera ama kugira se niba hari voice ufite ya Big Fizzo wenda wayima kugira ngo twumve impamvu ataje mu Rwanda ariko bo banyamakuru nyine nige bakuyeho yo content ati bro tuba bari dusunikire ako kantu noneho uwo munyamakuru ni shuti yanjye naze kumuvuga
ni naho yosaga yaturutse arayifata yewe amajwi yange ginda katinga akajya we avuga ego akajya avuga aye hanyuma akita playinga rya rwirya the big fish ya big fish asubiza abantu rero gitabo ginda baranyataka bya atari cyane cyane bo barundi acyo ya si wowe wamubajije yabajijwe na kanaka uri gushishura kujya gutubye uri kugera gute ndabwaga ati mwebwe noneho mugende murebe iyi story igihe zose za uploadingwe kuri YouTube urebe ni igihe yagiye mbere y'iyindi hanyuma usome neza ibyandiko biri hariya ni ibisobanuro giye natangaga biri buguhe noneho umurongo wo kumenya ninde wanyawe ninde washishije ninde wanyawe washishoye ninde utarashishoye muri narabikurikiranye biri mu bintu nakurikiranye cyane but actually birivugira ni you know ni ibintu byagaragaraga cyane so reka tubwire Kongs nyine ku rugendo rukomeye kwitinyuka wagize kuzuma waciyemo butari bworoshye ukabana n'umuntu ubumuga wavukanye ukabasha kugera kuri peak yuko uba source y'amakuru ubundi wabaye nka it's like agents eh wabaye mu agent abandi bantu basho kuvuma amakuru ni kintu cyiza n'inspiration ku bantu batwa by'umwihariko abantu bafite ubumuga siko bimeze uyu munsi rero turi kugana ku musozo wibona ute nkisho makuru ubana n'ubumuga I mean ufite ubumuga umaze kuba ikitegererezo ku bantu yaba bafite ubumuga ndetse n'abatabufite ibyo bintu bibona gute ndashimira Imana kuko hari benshi bifuzaga ko bagira amahirwe nk'ayo ufite uyu munsi wenda bitakundiye hari nabandi uyu munsi of course n'inspira cyangwa se bambonaho nk'ikirore wenda kandi bivuge gutyo donc mbatinyira mu buryo ngwe cyangwa se ubundi ni ibintu shimira Imana cyane sinakubwira ko ari imbaraga zanjye ni imbaraga za Nyagasani no kubana n'abantu neza no kwicisha bugufi no kumva nanone feedback z'abantu kandi ukazikorera akazi muri rusange of course uracyari urugendo nange ndi kwifuza kwibona ahandi hantu wenda harenza aho ndi uyu munsi kugira ngo mbashe nanone gufasha nabandi ndasaba Imana izandinde kugira ikintu cyo kwimana ahubwo icyo nzajya mbona uko kibuza bakingana kose nzajya mbasha kuvunguriraho nabandi muri rusange nkuko bivuze uyu munsi wabitanya mu introduction ubivuga of course na managing abahanzi atari ukunda afite umutungo wa danje ahubwo ni za skills babonaga bakavuga ati uyu muntu hari intambwe runaka ari bungezeho nakoze song ndi kumwe n'umuhanzi nafashaga ica kuri Wasafi TV abahanzi benshi bagenda banya approaching bifuza ko nakorana nabo ariko bitewe nanjye n'umurongo nari narihaye nasanze ko ntabwo cyari icyo gihe nabwo ati kwanze kambanze ngire ibyo nubaka wenda ahubwo icyo gihe nikigera ahubwo nzatanga noneho umusaruro ufatika so hamwe n'ibyo byose rero ndacyasaba Imana kugira ngo ikomeze yagure professor nabari kundeba kano kanya nyine nta kindi mbasaba kano kanya nge kubasaba amafaranga ahubwo ni ya masengesho ni ya migisha tubifuzaho kugira ngo Nyagasani akomeze afungura imiryango maze natwe imbere nihaba heza dutume hari n'abandi bigendera neza muri rusange yego turimo turasoza tubaza nka dutatu twihuse ukunda mu bintu ukunda mu bijyana na showbiz ukunda amafoto cyane reka mitugire nta foto nta cyabaye ninde cyamamare kuba wifotoye n'ibyamamare byinshi bitandukanye Diamond David bande bo mu Rwanda bose simbivuga muri we munyamakuru utajye uri foto posting ku munsi icyamamare cyavutse abaje ufite amafoto yabo ni byiza ninde muhanze mwifotoje ko vati ngiyi ni foto kugeza kuri kano kanya kuvuga uti umwe mu bahanzi nakuze nkunda cyane ari Diamond Platnumz ntekereza ko ari nawe muntu abantu bakimara kubona ifoto yanjye nawe nagize comment nyinshi kubera abari banze ku ishuri kubera nakunda kumuperforminga cyane nanjye ntazi ko nigiye bone kizajya tugahura ariko ari mu bantu ba mbere nishimiye cyane kuko ndibuka ko ari na press conference yigeze kuzamo aje gusoza Iwacu Musica Festival ari 2019 yarahagurutse gutya mu kiganza arasuhuza namaze iminsi itatu ntarakaraba nkomeza numva ya parfait ntagira ashira Diamond Platnumz yarayifite se kuko muntu ki parfait
oya kwa kundi yoba yaje yiteye ibintu nk'ibyo kagusuzu kumva nyine hari akawode kagusigaye umuntu yakikwa ya ari jambo yigeza kubwira nari ho ndakubaza uhura na Diamond Platinum azu 2019 akagusheka ngo kuboko nire jambo yakubwiye yarakungura kubwira ngo iki yaranyungoreye none kuko nange na afite huti huti cyane donc ya yaranyungoreye arambwiye ati big up nimekupenda sana you see bivuze ngo yaranakuzi before si ndishwa ko yaranzi before cause muri press conference kuno yambonye niwe akuno na cause nako kajese kujya ngaguruke nasuhuze kwa yego usabwo ti big up sana nimekupenda sana mugut ati na gukunze cyane vuba abari baraho ngaho panel iraho ngo bakuma mu mashya barishima cyane nkura kanu of course naje nurutse huye vuga ati ngomba kuvihuye nkaje kuri basimbe nitabirira press conference ngizi ningira amahirwe ndamubaza ikibazo koko hari haba abanyamakuru benshi cyane nanjye mu banyamakuru batanu babaje nijye wari uwa nyuma urumva hari ukuntu umu MC abaza gutembereza wenda mikoro ku bandi wenda baziranye bafite amazina ku makumyabiri n'iki n'iki ubona peti nyine hari ukuntu nyine nazamuye akaboko cyane pe nari naharaniye icyo kibazo umubajije icyo kibazo na n'uyu munsi ishobora kukibagirwa nabaje ati namubajije ku kibazo kijyanye n'ikibazo gihari cy'indirimbo z'abahanzi b'abanyarwanda zitajya zifata cyangwa se zitaba viral like za ndirimbo zakozwe zabaye collaboration n'abahanzi bo muri Wasafi ba Diamond Platnumz ndamubaza se ko tubona abahanzi b'abanyarwanda hari indirimbo bakoranye n'abahanzi bo muri Wasafi kuki tutabona zijya power play zidatumbanira nk'izindi ndirimbo z'abandi bahanzi ese ikibazo ni iki ni twebwe kibazo ni mwebwe kibazo ni promotion n'icyo kibazo of course yabanje kurya indi miho gatoya urumva kari akabazo kari challenge dukuntu kubera iki wamagara nyine zidahitinga nawe arasubiza ngo ati maybe ni mpande zombi ariko ni ku mpande zombi ariko buriya wasanga management ariyo wenda harimo ikibazo ndumva ari ukuyansubira niba nibuka neza kuko nari nkimubajije ngende no kuri cano no kuri televiziyo yiwe tutabona nyine ibihangano by'abanyarwanda cyane ariko already yamaze gutambukaho ehe uri kumva so nabo nyine asubiza muri ubwo buryo yego niba nabonye niye benshi bishimiye cyane iyo interview donc ko kuguhura kwanjye na Diamond Platnumz byatumye niye na connection yanjye yiyongera cyane Tanzania hariya abaprezida bajya kuba bakomakomeye bagenda nyine ubona abanyapoloce duka bese bumva ko ndi umwe mu baprezida mu Rwanda bakazi of course ni nabwo foto wari ukuvuga ati foto ni sawa cyane okay bitemenyesha ku kibazo gishyiriye icyanyuma ninde muntu wumva wifuza kuzahura nawe ukamukoresha interview mu byamamare ku isi ndavuga gutyo ku isi cyangwa se muri Afurika katuhera muri Afurika muri Afurika umuntu wa mbere na kano kanya nifuza kuzahura nawe mu byamamare reka mve muri showbiz gatoya yo mu bapolitisiye ni nyakubahwa perezida wa repubulika muri showbiz nubwo iyo nk'ifoto gusa yego hanyuma muri showbiz singiye kuvuga wenda ngo ngiye wenda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se hehe hari umuhanzi w'umukobwa nkunda cyane wo muri Afurika aherutse kuza mu Rwanda ariko ntabwo nagize chance zo guhura nawe yitwa Tiwa Savage ako zucuye mwarahuye zucuye mwarahuye ufite n'ifoto ngira ngo of course narabikunze cyane abandi nari mfite amatsiko twagiye duhura barimo Davido hari ukuntu nawe Barema ego Rema yaraje ariko we hari ukuntu byabaye baza muri Trace we hari ukuntu bitari byoroshye cyane ariko umwe mu bantu nari ndwaye cyane yari Davido kuba narafashe aka video dusa nkaho twinda kwegerana gutya numvaga bibaye yego ehe D-Band hari ukuntu nyine twahuye namuvugishaho gatoya yemi alade urumva bagiye bahari
Eh, nani wajye Wizkid. Ego. Ngo tipe menya umuntu azaza mu Rwanda. Eh, uramurwaye. Sha ni nyagasani. Wizkid na Tiwa Savage ni bagombo bantu nyine numva ngwaye cyane. All right. So reka kurekira ku musozo gira ubutumwa genera abantu bateze abakurikiye yawe TV kano kanya. By'umwihariko bafite ubumunga barya bumva ko badashoboye nabo nubwo hari abafata nk'abo badashoboye bigomba no gucika ariko hari n'abimva ko badashoboye bitewe n'ubumunga bafite gira ubutumwa bagenera nka professor wa ufite ubumunga kandi ugeze hageze hano kano kanya hatari habi turenje nawe waturutse hanyuma dusoze n'ikiganiro muri rusange ugira n'ubutumwa ari kugenera nawe badafite ubumunga muri rusange yego urakoze cyane reka mpere ku badafite ubumunga icyo nababwira cyane mwe mu dafite ubumuga muri kunda bakano kanya twikuremo ikintu cyo kumva ko afite ubumuga ko atari abantu nk'abandi twikuremo ikintu cyo kumva ko afite ubumuga ari abantu nyine bagomba kuba nk'ibisigazwa kuri service wenda runaka ahubwo duharanire kuba baba mu ba mbere bakwiye ahubwo kugezwa wizo service muri rusange abafite ubumuga namwe muri rusange nanjye nishyizemo twikuremo ikintu cyo kwitinya kugirira confidence ubumuga bwose waba ufite umenye ko icyo gishoro cyawe kugira ngo ukonvenke abantu mu buryo bwo kwiteza imbere mu buryo bumwe cyangwa se ubundi hari ibyo tuzi bigiye bitandukanye byagiye bikorwa n'abantu bafite ubumuga yaba ari amasoftware y'uyu munsi dukoresha yaba ari izi system tugenda dukoresha za Jaws ku matelefoni yacu ni zimwe muri system zagiye zikorwa n'abafite ubumuga bitewe n'ibibazo bo bagendaga bahura nabyo byatumaga ba creating ikindi kintu kizorohereza abandi bafite ubumuga ariko mu by'ukuri atari bo bonyine ahubwo harimo n'abandi badafite ubumuga muri rusange uyu munsi hari kubakwa nk'uko uryo ubivugaho hari inzira ziri kugenda zubakwa cyangwa se ziri gushyirwaho kuri buri etaje iri kubakwa izo nzira zajeho kugira ngo zifashe umuntu ufite ubumuga nabwo kugira ngo zize nuko umuntu ufite ubumuga yari reclamye avuga ko akeneye icyo kintu kugira ngo abashe kuba yagira yagezwa izo service uburyo bumworoheye ariko icyaje kugaragara ni uko icyo kintu cyarakozwe gikorewe abafite ubumuga ariko si bo bonyine kigira akamaro n'abadafite ubumuga muri rusange so that's why mvuga ngo rero igitekerezo we wagira nk'umuntu ufite ubumuga si wowe nyine cyakorera cyagira akamaro ahubwo kiragira kikagira akamaro sosiyete muri rusange so navuga ati disability is not inability try and fail but it never fail to try n'iryo ni ijambo rinyubaka cyane nawe ndahamya ko rigiye kukubaka cyane nanone ishimwe yawe TV sana asante papa wakoze cyane kubana natwe ndizera ko nawe dukurikiye ikiganiro cyakugendeye neza turagusaba kuri subscribe by'ukurikirana ibiganiro nk'ibi ngibi bigutera imbaraga bikwigisha bigushimisha mu buryo bumwe cyangwa se ubundi nitwa Kansi Kesi ni yawe TV ciao